Yesu ashimwe bari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nago turabasuhuje mwese mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana bahimigisha tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo ryafashije uyu mwanya maze kurisobanura barifashije kandi nawe ni ijambo rigiye kugufasha kuko ni ijambo rishobora kuba rifite uko umuntu wese yakumva arebwa naryo. Iri jambo rero tugiye kuganiraho Imana impaye ni ijambo yanditswe muri Timoteyo wa kabiri ibice bitatu ibice bine umurongo wa 16 Timoteyo wa kabiri ibice bine umurongo wa 16 haravuga ngo mwiburana ryanjye rya mbere ntawampagarikiye ahubwo bose barampanye ntibakabibarweho. Uwo ni Pawulo wandikiye nyine Timoteyo aravuga ati mwiburana ryanjye rya mbere ntawampagarikiye ahubwo bose barampanye ntibikababarweho. Numva ko avuze uko byagenze avuze ko inshuti zamuhanye ariko abasabiye n'imbabazi ku Mana ngo be kuzabarwaho n'ikintu bakoze kitari cyiza. Iri ni ijambo ryiza cyane muri iyi si habamo ibibazo bikomeye ariko ibibazo usanga bitugonga cyane ni ibibazo by'imibanire yacu hagati y'abantu n'abandi hakunda kuboneka ibibazo cyane cyane wari wizeye abantu cyangwa se wari wizeye umuntu ariko ukabona bigenze uko utabiteganyaga uko utabitekerezaga bisa nk'ibihungabanya umutima w'umuntu. Pawulo yandika aya magambo yayanditse ari mu nzu y'imbohe. Abasesengura Bibiliya bavuga yuko ubundi ahangari mu kuvuga nyine mu gihe yari afunzwe ku nshuro ya mbere yafunzwe n'umwami w'abami i Roma. Hanyuma ahangaha nanone iyo avuga aya magambo n'ubundi wumva akiri mu nzu y'imbohe noneho abasobanura Bibiliya ntabwo bumva ukuntu yanditse amagambo nk'uri mu nzu y'imbohe kandi yagombye kuba yari yarekuwe ku nshuro ya mbere ntabwo babasha gusobanura neza uko byagenze ariko uko bimeze kose aya magambo umuntu yafata nk'aho Pawulo yanditse ari mu nzu y'imbohe kandi ibintu bikomeye rwose. Pawulo nyine amaze kureba uko ibintu bimeze yahisemo kwandikira umukozi w'Imana cyangwa se umwana yabyaje agakiza Timoteyo kugira ngo amubwire ukuntu ibintu bimeze. Timoteyo ntabwo ari kumwe na Pawulo icyo gihe. Pawulo yumva agomba kwandikira Timoteyo kugira ngo amubwire situasiyo cyangwa se amubwire uko ibintu bimeze. Ubwo rero yamubwiye nyine ko mwiburana rye rya mbere mu nshuti ze zose nta n'umwe wabashije kuba hari. Avuga ko bose bamutereranye bose bamuhanye ntibaza kumushyigikira. Aya magambo rero ni amagambo ubundi abari kunyumva ndibwira ko ibi byumvikana cyane kuba umuntu ari mu byago kuba umuntu ari mu kibazo gikomeye nk'iki ntubone umuntu kuba hafi ntubone abantu baza kugushyigikira ngo baguhumurize bakuganirize akenshi birababaza bituma umuntu
ajya kure mu gutekereza kuko yagenda yibuka inshuti ze za hafi te koko nakanaka koko nawe ntabwo abonetse koko nakanaka ejo bundi twari kumwe koko nawe ntabwo abonetse mu niki kibazo koko ubuse kubaza ahantu ndi koko kuki nta utinyutse kuza rwose ngo nibura nkumurize nibura anasuhuze gusa aya magambo rero namagambo akomeye cyane kuko cyane cyane nk'abantu nayo rwanga abagabo sabagabo gusa umuntu wese uri mu kibazo gikomeye iyo byakomeye niho umenya inshuti zawe nyakuri iyo ufite ikibazo gikomeye niho umenya umuntu wawe akenshi akenshi ibintu byakomeye iyi minsi yabaye mibi iyo mbese isi ubona yihindurije akenshi niho umenya umuntu wawe ahangara ku rupapuro byamugendekeye ni ibintu byanamubabaje cyane kuko iyo urebye mu Baroma 16 ubona ko Pawulo yari afite inshuti nyinshi hariya I Roma yari afite inshuti nyinshi nyinshi rwose I Roma afite inshuti nyinshi noneho ikintu gitangaje ni ukuntu ahangaha muri izo nshuti nyinshi nta n'imwe yabashije kuboneka ahangaha yamubabaje cyane Pawulo ntiyumvise ukuntu yaba ari wenyine mu kaga kangana gatya n'inshuti afite Roma I Roma nyinshi nk'uko azizi ntiyawiyumvise ukuntu nta n'umwe wabashije kuza ngo rebe ukuntu bimeze ni ibintu bibabaje cyane ariko tugiye kureba impamvu burya abantu bajya baduha akato cyangwa se impamvu abantu bahaye akato Pawulo cyangwa se impamvu inshuti za Pawulo zamuhaye akato urebye nk'ahari rusange mu bantu muri rusange bikunda kubaho kuko urabona Pawulo yari yageze I Roma umwami w'abami ubwe ari we ufite dosiye ye abantu dutekereza ko natekereje yuko impamvu inshuti za Pawulo zamuhunze zamukwepye zakoze ku buryo nta n'umenya ko ari inshuti ze ni uko bageze ubwoba bw'umwami w'abami I Roma inshuti za Pawulo zatinye ko zamenyekana nk'aho ari inshuti ze zimuba hafi bitewe n'uko bavuga bati nibamenya ko turi inshuti ze wasanga ibibazo arimo by'imanza nabyo bituzaho uburyo abantu bajya baduha akato iyo twahuye n'akaga abantu bigirayo kugira ngo hatagira udusanisha n'ubuzima bw'uwahuye n'akaga hatagira udusanisha n'umuntu uri mu bibazo hatagira umuntu ukeka ko twaba tuziranye yenda ugasanga hari ibintu hari ibigetso bimwe na bimwe bishobora kuba byatuzaho natwe tukajya muri dosiye ibi bintu bibaho cyane ariko mu by'ukuri inshuti nyanshuti no mu byago ahubwo ndetse mu byago ahubwo ntinawe uyibona biba byerekana ko ikigero cy'ubucuti umuntu afitanye n'undi kitari hejuru nigende ko mubitekereza Pawulo yandika urwandiko yandikira Timoteyo ahangaha ikindi umuntu yatekereza ntabwo yenda umuntu yaca imanza cyane ku nshuti za Pawulo Pawulo ashobora kuba yanditse aya magambo yenda inshuti yari ahafite kuko tubona ko yari afite inshuti iyo usomye mu Baroma 16 ubona ko yari afite inshuti nyinshi I Roma ariko birashoboka yuko mu gihe yanditse iyi barwa yandikira Timoteyo birashoboka ko izo nshuti ze zishobora kuba zarapfuye birashoboka ko zaba zarapfuye ikindi birashoboka yuko muri kwa gutoteza intumwa bazica bazifunga bazikubita bagira gute birashoboka yuko yenda izo nshuti ze zahunze uwo mujyi zigahunga zihunze akaga kaje muri uwo mujyi none akaba yari ahageze nta nshuti n'imwe ikiranga aho ngaho yenda zarapfuye cyangwa se izindi zarahunze uwo mujyi zihunga akaga kari kateye mu bakozi b'Imana cyangwa se mu bakirisito aho ngaho I Roma ibyo rero birashoboka nabyo birashoboka yenda ko rutaca imanza birashoboka yuko Pawulo ashobora kuba yarageze muri aka kaga ko gufungwa
inshuti ze zarapfuye kubera impamvu zitandukanye cyangwa se birashoboka yuko Pawulo yanditse urwandiko inshuti ze zarahunze uyu mujyi nk'uko amaze kubivuga bitewe n'akaga no gutotezwa no kwicwa kw'intumwa za Yesu n'abakurikiye Yesu bishe icyo gihe birashoboka ko bari bahunze uwo mujyi bakaba baragiye ahandi baratatanye nabyo birashoboka ubwo rero impamvu zirashoboka ko zaba ari nyinshi iya mbere twavuga yuko inshuti zawe iyo zibonye ahuye n'akaga ziguhana zikaguhunga kugira ngo batazisanisha n'ubuzima urimo ufite ikibazo ikindi ni uko nyine baba barapfuye ikindi ni uko nanone baba barahunze uyu mujyi bitewe n'akaga kabayemo bica intumwa za Yesu ndetse bica n'abamukurikiye bose amagambo yo nyasoma yanyibukije ibintu abantu nanone nk'abangahe ntabwo ari Pawulo wenyine wateranywe n'inshuti ze kuko na Yobu tubona ko yateranywe n'inshuti ze iyo usomye Yobu 19 umurongo 13 kugeza 17 inshuti za Yobu zaramuteranye rwose zimuha akato ndetse zikavuga n'amagambo amuca intege ku buryo bukomeye kuko yari yahuye n'akaga hanyuma inshuti zimuvaho undi nanone tubona wahuye n'ikibazo nk'iki cya Pawulo ni Dawidi Dawidi usomye mu bice 35 umurongo 12 kugeza 16 ugasoma nanone muri Zaburi ubwo 38 umurongo wa kabiri ugasoma muri Zaburi nanone 41 umurongo w'icyenda ugasoma no muri Zaburi 55 umurongo 12 aho hose ubona ko Dawidi ari kuvuga ko inshuti ze zamutereranye kuko yari mu kaga si kenshi iyo umuntu ari mu kaga abantu bamuba hafi si kenshi iyo umuntu ari mu kaga ubona inshuti nyinshi ahubwo n'inshuti zawe akenshi zikuvaho bitewe n'impamvu zitandukanye iyo uri mu bibazo yenda by'imanza bamwe batinya ko bajya muri dosiye yawe batategeka ibimenyetso bituzaho nabo tukaba twanafungwa bakaguhunga ndetse bakaba kwihakana rwose undi tubona ko nanone yahuye n'iki kibazo cyo guhanwa n'inshuti ze ni Yesu Yesu we ntarwaye inshuti ze gusa ahubwo n'abigishwa be ubwabo baramuhunze rwose usubiye muri Matayo hari ushobora kubibona ashobora kubona ko bamuhunze rwose barahunga pe ndetse Petero yagezeho naho ahakana rwose ko atanamuzi ahakana rwose ko uwo muntu bavuga Yesu we rwose yumva ari ibintu byose bitumvikana ko ari umuntu ataranzi rwose ahubwo aya magambo ni amagambo atwereka yuko dukwiye gukomera ku munsi mubi dukwiye gukomera mu gihe turi mu bibazo dukwiye gukomera mu gihe iminsi yabaye mibi dukwiye gukomera mu gihe twahuye n'akaga twahuye n'ibibazo dukwiye gukomera mu gihe twageragejwe kuko akenshi mu bihe nk'ibi inshuti zikuvaho abantu bakuvaho abantu baguha akato abantu barakwihakana abantu bifata nk'aho batakuzi abantu bakwigizayo abantu bagahunga mbese ntibashaka ushaka kumenyekana nk'umuntu w'inshuti yawe cyangwa se nk'umuntu wize kukumenya ubwo ntibizakubera ikintu gishyashya nubona ugeze mu buzima bugoye nubona ugeze mu buzima bukakaye nubona ugeze mu kibazo gikomeye ukabona abantu bakuvuyeho n'inshuti zawe zikaguhunga ntibizagutangaza kuko byabaye kuri Pawulo byabaye kuri Yobu byabaye kuri Dawidi n'abandi benshi hanyuma byabaye no kuri Yesu ubwe kandi ari umwana w'Imana hari Imana ubwayo ubwo rero nta gitangaza uzayibonamo nubona abantu bakuvuyeho nubona inshuti zawe zagukwiye zaguhunze nubona abantu bakwihakanye nubona usigaye wenyine mu kibazo nubona nta n'umuntu ugusuhuza nubona nta n'umuntu uguhumuriza byagukomeranye ntibizaguca intege uzakomere impamvu ugomba gukomera ni iyihe ni uko ari Pawulo byabayeho gutya yarakomeje ubu Pawulo ni intwari ikomeye cyane yarakomeje ku buryo Pawulo ni umwe mu bantu bakomeye cyane muri Bibiliya yarangije urugendo rwe neza abantu nubwo bamuvuyeho nubwo inshuti zamwihakanye ariko yashoje urugendo rwe neza nk'umukozi w'Imana ubu aravugwa neza cyane kandi afite amakamba menshi cyane hanyuma Yobu nawe muzi ko yitwaye neza nubwo byagenze kuriya ariko Yobu yitwaye neza ku buryo yashoje urugendo rwe neza Dawidi nawe nuko nawe ni intwari ikomeye cyane muri Bibiliya noneho tugeze kuri Yesu ho ni agahebuza nubwo Yesu bamuvuyeho nubwo abigishwa nabo ubwabo bamwihakanye
Yesu yashoje umurimo we neza acungura abantu acungura isi ubu twese turavuga insinzi dufite muri Yesu kuko Yesu yakoze umurimo we neza akawurangiza nubwo abantu bose bamuhamye n'inshuti ze zikamuhana n'abigishwa bakamuhana ariko Yesu yarakomeje kugeza ashoje umurimo wamuzanye kuri isi nene data mushiki wanjye rero ntucike intege ukomere ushikame nubwo abantu bakuvuyeho nubwo inshuti zaguhanye nubwo ubona uri wenyine nubwo nusigaye wenyine kuri iyi si nubwo nta muntu ugishaka kumenya kuvuga ko nakuzi ukomeze urugendo ukomeze wikomeze ku mwami Yesu ntucike intege imbere yawe ni heza uzahabwa ingororano uzajya mu ijuru uzanezerwa ibi byose uzabyibagirwa uzabaho neza mu buzima bw'iteka ryose nubwo uyu munsi guca mu bikomeye ariko iherezo ryawe rizaba ryiza no kubona ugashikama ku mwami wacu Yesu dusenga Imana mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe umukozi wawe Pawulo abantu baramuhanye yahuye n'ikibazo gikomeye ubwo yavugaga n'umwami w'abami inshuti ze zimuvaho asigara wenyine yabibwiye Timoteyo hano ati bose uko bazi nta n'umwe wangezeho ariko tuzi ko yashoje urugendo rwe neza ibyo ntabwo byamuciye intege ntabwo yahugiye ku nshuti zamuhunze ngo azihugireho ahubwo yarebye imbere areba icyo agamije amenya icyo akora amenya icyo agamije ubungubu Pawulo ni intwari ikomeye cyane mwami Yesu nsabiye umuntu wese wumvira ijambo kugira ngo umukomeze umutima niba inshuti zaramuvuyeho kubera ibibazo yahuye nabyo umuhe gukomera kandi agume mu nsinzi yawe azanize iteka ryose ageze mu ijuru mu izina rya Yesu n'ubyambaje amen.